Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Benezer. Karibu dusenge. Amen. Himbaza Imana, hareruya. Tambira Imana, tamba tamba tamba. Haleluya, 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 haleluya. Imana ishimwe, haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Tamba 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 tamba, tambira Imana. Igitondo cyiza, Yesu ashyirwe hejuru, Yesu yubahwe, Yesu yamamare, haleluya. Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana, Esiteri igice cya 2, umurongo wa 17 kugera ku wa 18. Haravuga ngo: Umwami abonye Esiteri aramushima, amurutisha abagore bose, aramukundwakaza, amurutisha abakobwa bose. Bituma amwambika ikamba, amugira umwamikazi mu cyimbo cya Vashiti. Maze umwami atekeshereza abatware be bose n'abagaragu b'ibyo kurya byinshi mu birori bya Esiteri. Ahesha ibihugu bye kubabarirwa, atanga impano nk'uko umwami azitanga. Amen. Reka dusengere muri iri jambo muri iki gitondo. Umwami, pardon, abonye Esiteri aramushima, amurutisha abagore bose. Hano dusenge umwuka utuma abantu batemerwa. Hano Esiteri yari yemewe. Hari ibintu byinshi bituma abantu batemerwa: ukadepoza ibintu ntibibyemere, ukirukanka ariko ntibakwemere, ahantu hose ugasanga ahubwo uriho ikintu gituma usubizwa inyuma, cyangwa se uriho icyuka gituma abantu baguhunga, ibyawe babisubiza inyuma, ibyawe bitemerwa. Ariko Esiteri, kuko yari ariho ubu buntu bw'Imana bwatumaga yemerwa, yaremewe. Umwami Asuwerusi aramubenguka, amutoranya mu bakobwa bose bari baje kwiyerekana, amutoranya mu bandi. Umutwe w'amagambo w'iri jambo uravuga ngo: Esiteri atoranywa aba umwamikazi. Amen, Imana ishimwe. Ngo umwami abonye Esiteri aramushima. Reka twisengere, twikureho umwuka wose wo kutemerwa, noneho natwe tujye twemerwa nk'uko Esiteri yemewe n'umwami. Natwe tujye twemerwa, ibyacu byemerwe, amadosiye yacu yemerwe, twumvirwe mu izina rya Yesu Kirisito. Hareruya. Turabanza dushimire Imana umunsi duhaye, niturangiza dusengere muri iri jambo, kandi dusengere n'umunsi wacu, tuwushyire mu biganza by'Imana. Umwami abonye Esiteri, ni umwami Asuwerusi, we Ahasuwerusi wemeye Esiteri. Natwe reka dusenge uhereye uyu munsi, ibyacu bijye byemerwa, ibyo dukoze byemerwe, twemerwe muri sosiyete, wemerwe ahantu uri, twe gusubizwa inyuma, twe kwangwa, ibintu nk'ibyo. Mwami, turagushimiye, uduhaye umunsi mwiza, uduhaye ubuntu bwo kubaho, tugiriye neza. Haleluya, uradukunda Mwami. Turagushimiye umunsi uduhaye, tugushimiye imbabazi zawe n'ubuntu bwawe, tugushimiye ineza yawe Mwami. Mu mahanga yose Mwami, ukora ibyo gukiranuka uramwemera. Tugushimiye imbabazi zawe utugiriye Mwami. Ushimwe ko ari uvuze ngo tubeho tukabaho bikemera. Ushimwe ko ari wowe utegetse ngo tubeho bikemera, ukadusubizamo umwuka ku buntu. Mwuka we ruhimbazwe. Ushimwe kubw'uyu munsi uduhaye. Ushimwe ko ari wowe ugena ibihe. Ushimwe kongera uyu munsi ku bugingo bwacu, ku minsi yacu yo kuko butwemereye tukabyuka amahoro. Turasenze, Mwami, uyu munsi ngo twemerwe. Udukureho icyambaro cyose cyo kutemerwa, udukureho icyuka cyose cyari kitwambaye cyo kutemerwa, udukureho buri muvumo wose wadukurikirana ugatuma tutemerwa, udukureho buri gihano cyose cyari kituriho cyatumaga tutemerwa, udukureho buri ngaruka yose y'icyaha yatumaga tutemerwa, udukureho buri mitongero yose yatumaga tutemerwa, udukure icyadusubizaga inyuma, icyatumaga tugibwaho impaka, icyo cyose ukidukureho. Esiteri yaremewe n'umwami Asuwerusi, reka natwe twemere, kuko Yesu yatwemeye i Gorogota. Reka twemerwe muri sosiyete turimo, reka abantu batwemere, reka ibyacu byemerwe, Yesu, amadosiye yacu yemerwe, mu bihe turimo twemerwe, buri saha yose twemerwe mu izina rya Yesu. Ibyo dukoze byemerwe, mu kazi kacu twemerwe, mu nshuti zacu twemerwe, mu baturanyi twemerwe, ahantu hose twemerwe, mwabo twigana nabo twemerwe. Yesu, Yesu, dukureho gusubizwa inyuma, dukureho kunanizwa mu izina rya Yesu. Yesu, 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 uko Asuwerusi yemeye Esiteri, akamubenguka, akamukunda, akamugirira neza, natwe, Mwami, twemerwe, twemerwe. Yesu, twemerwe, badukunde, twemerwe, tubengukwe, twemerwe, tubone ibyiza, twemerwe, duhabwe, twemerwe, Mwami, twemerwe. Yesu, waratwemeye i Gorogota turadupfira, reka twemerwe muri milieu turimo, twemerwe mu izina rya Yesu, mu cyiciro turimo twemerwe, mu bihugu turimo twemerwe, Mwami, abana bacu bemerwe. Yesu, Yesu, udukureho, Mwami, umwuka utuma kubera ko turi abirabura tugasubizwa inyuma, umwuka w'ubucakara udusubiza inyuma, udukureho. Umwuka w'ubucakara usubiza abana bacu inyuma, udukureho. Icyuka kigenda ku birabura kigatuma dusubizwa inyuma kubera ko turi abirabura, kubera uruhu waduhaye, waturemanye, turabyanze. Twemerwe, twemerwe, ntihagire uturebera mu mateka yahise, ntihagire uturebera mu bishaje, ahubwo twemerwe kuko Yesu yatwemeye akadupfira. Twemerwe mu izina rya Yesu. Mwami, Mwami, tumanurire iyi faveur, duha ubu buntu uyu munsi mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Uko kwemerwa uduhaye, Mwami, uko kwemerwa turi gusaba, turi kuguhendahenda ngo udushyireho iyi faveur, Mwami, itubeho, itubeho, ibe ku mazina yacu, ibe ku mibiri yacu, ibe ku isura yacu, ibe ku mitwe yacu, ibeho, ibe ku maboko yacu, ibe ku ntambwe zacu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Duhu twemerwe mu bazungu n'abirabura, twemerwe mu izina rya Yesu, hafi na kure, muri bantu bwose, mu maboko y'isi twemerwe, twemerwe. Mwami, uzumvira isengesho ahantu hose azaba ari yemerwe, mu kazi kacu twemerwe, ba boss batwemere, ba patron bacu batwemere, ba directeur batwemere mu izina rya Yesu. Igikundiro cyawe kidutwikire. Wewe wahaye Esiteri igikundiro, akabengukwa n'umwami akamwemera, natwe twemerwe, twemerwe, tubone umugisha, twemerwe, tugirirwe neza, twemerwe, Mwami, mu izina rya Yesu. Uyu munsi utumanureho kwemerwa. Uhereye uyu munsi ntawe uzongera kudusubiza inyuma, uhereye uyu munsi ntawe uzongera kutunaniza, uhereye uyu munsi ntawe uzongera kudusiragiza atujyana hariya, atuvana hariya. Umwuka w'igisuzuguro no gusuzugurwa utuveho burundu. Urakoze, Mwami, urakoze Yesu. We wahaye Esiteri kwemerwa, natwe dushyireho igikundiro, faveur yawe, ubuntu budutambutsa, ubuntu buduhesha ibyo twifuza, ubuntu butumurikishiriza mu maso hawe, ubuntu butujyana ku yindi level, ubuntu budutambutsa, ubuntu budushyitsa aho dushaka kugera, ubuntu budushyitsa mu masezerano yacu. Urakoze, Mwami, izina ryawe nirishimwe none n'iteka ryose. Amen, amen. Umunsi mwiza. Wibuke gukora subscribe kandi musangize n'abandi babyuke bisengere. Shalom, shalom.